Ah, bimeze bite, Thierry? Ni sawa, MK. Mwari mumeze neza ariko? Yego. Umurwayi bwaho. Ariko sha, urarwaye? I? Indege si wowe mbaza, urarwaye? Oya, ntabwo ndwaye. None sha, unafite umwanya wo gupfa ubusa n'ubwo munsi wose unyibajije utu tugambo ngo bite, ngo umeze gute, ngo mu rugo ngo baraho, ibyo ni ibiki? Oya nyine. Nyine iki? Mbwira icyo ushaka, njye mfite gahunda zo kwikorera, man. None se ubwo bari bari aho? Icyo cyoroshye kumbwira se? Okay, mu rugo bari barabona rero, ubwo reka ngende. Nari nje kugusura. Hano se ni mu birunga ngo uje gusura ingagi? Umva sha, nta wundi muntu hano ngaha, ni njye njyenyine, nta nanjye ndagiye. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Bosi b'iyi minsi we arabinyimye da, sikarenze kanjye gushakira ahandi nyine ubwo. Bye. Muvandi, katwumvikane. Reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwira. Twinginge. Satani Abantu bose baramenye. Imana yashyizeho ya power. My lord. To be mumu, you think say you dey wise. No be juju be that. Turashize none. I don't want peace. I want problems always. Mbega imyaka ingwiririye muri ano masaa sita we! Urabona abantu tugiye kwikubitira akawunga kanjye n'agatetse fresh. Nganji. Muvandi, muri aho? Muraho neza, yemuke we. Ngaho boy. Urebye man, sha nawe, ariko mwari muraho nyine namwe wanyu? Sha kabisa, turi aho pe. Man, urebye emuke, nta kuntu bisaka mwuzana agatebe mu nzu. Oya, nta kibazo, reka twicare hano, naho harahagije. Ari emuke, tube twicaye aho ngaho, nta hari. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Sha nayo bisa n'ubundi nubwo saa 10 zigeze, ariko ndava hano mbiriye, ntabwo naba nategereje uno mwanya wose ngo ngenderaho. Nturamenye ako kantu Gira ni kabi. ubizane, gira ubizane. Garafure, imyaka ya Kubaza igihano. Alfred, waretse umwana akavuga, akumva icyo yari agiye kuvuga. Ngaha kubwiye. Wari ugiye kuvuga ngo mu Nari mvuye kureba ku ifishi yanjye, imyaka yanjye ni mike. Reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda. Kumbi inda ni y'ikiryango. Namwe mukande subscribe. Salamu alaikum. Mwongeye kwirirwa, reka nizere ko aho muri hose mumeze neza. Kano kanya ndagira ngo mbanze ngushimire wowe ubashije kureba ino video ukayirangiza, nkaba nje no ngaho kugusaba ngo ukande subscribe niba ino video wayikunze. Ikintu subscribe igufasha ni ukugira ngo ujye ubona buri video zose nshya twa uploadinze, kandi natwe ikintu idufasha, bituma YouTube ibona ko ibintu byacu dukora bifite abantu babikurikirana, bityo ikabisharinga no ku bandi bantu. Kandi nagira ngo nongere nkwibutse gukanda like, share ndetse na comment kugira ngo YouTube ikomeze igeze ibintu byacu ku bandi bantu benshi babashe kubibona. Murakoze cyane. Alaikum.